ndabasuhuza nshuti bakunze b'ikiganiro ubuzima buzima nanabaha ikaze mu kiganiro. Uyu munsi rero tugiye gukomereza ku kiganiro kijyanye n'ubwisungane mu kwivuza bwa mituweli. Tubibutse yuko icyo ubushize twabagejejeho twari twaganiriye na Dr Avite, akaba ari umuyobozi w'ibitaro bya Kibagabaga, akaba yaratubwiraga ku bijyanye n'akamaro k'ubwisungane mu kwivuza. Ariko ku bw'ubusabe bw'abakunzi bacu batubajije ibibazo bitandukanye ku bijyanye na mituweli de sante, ni muri urwo rwego mugenzi wanjye Imanishimwe René yanyarukiye kuri RSSB aganira n'umuyobozi ushinzwe ubwisungane mu kwivuza bwa mituweli de sante, agira byinshi adutangariza ku bijyanye na mituweli de sante. Reka dukomeze twumva ikiganiro kirambuye Imanishimwe René yagiranye n'uyu muyobozi ushinzwe ubwisungane mu kwivuza bwa mituweli de sante muri RSSB. Hari ibyifuzo by'abakurikiye ikiganiro ubuzima buzima cyatambutse ubushize, twari twakoreye ku bitaro bya Kibagabaga kivuga ku byiza by'ubwisungane mu kwivuza bwa mituweli, kuko twarebye dusanga bufatiye runini abanyarwanda. Ibihamya twarabibonye, hari abaduhaye ubuhamya batubwira icyo bubamariye, ariko nanone hari n'abandi batubwiye ko n'ibyifuzo ibintu bifuza byazakorwamo cyangwa n'ibyo mubateganyiriza. Niyo mpamvu twaje hano kuri RSSB kugira ngo mudufashe kubasobanurira. RSSB ni amagambo ahinnye y'Icyongereza, ubundi amagambo arambuye ni Rwanda Social Security Board, mu Kinyarwanda akaba ari ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda. Ni ikigo cyashinzwe mu mwaka wa 2011 gihuza ibigo bibiri byariho icyo gihe. Hariho ikigo cya Caisse Sociale du Rwanda aricyo cyacungaga ishami ry'ikiruhuko cy'izabukuru ndetse n'ibyago bikomoka ku kazi, hamwe n'ikigo cyitwa Garama ariyo la Rwandaise d'Assurance Maladie cyacungaga ubwishingizi bw'indwara ku bakozi ba leta. Icyo gihe RSSB yatangiye icunga ayo mashami gusa, ariko mu mwaka wa 2015 guhera ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa karindwi nibwo hiyongereyemo imicungire y'ubwisungane mu kwivuza buzwi nka mituweli. Nyuma yaho haje kuzamo andi mashami abiri, ishami ryo gufasha ababyeyi bagiye mu kiruhuko cyo kubyara kugira ngo badatakaza umushahara wabo muri cya gihe bamaze badakora. Vuba aha rero hiyongereyemo irindi shami ryitwa Ejo Heza. Ejo Heza bikaba ari ukugira ngo abanyarwanda bose bitari abakozi gusa, ahubwo noneho n'abatakorera umushahara ariko bafite ubundi buryo babonamo amafaranga babashe kwiteganyiriza igihe cyabo kizabukuru. Turagarutse noneho ku ngingo nyamukuru. Ingingo nyamukuru y'uyu munsi tugiye kuganira ku bwisungane mu kwivuza bwa mituweli de sante. Hari abatwandikiye batubwira ati mu kiganiro ubuzima buzima mwakoze cy'ibyiza bya mituweli de sante muzatubarize inzego zibishinzwe nkamwe, mutubwire muri rusange, mutubarize nk'abakobwa. Hari abakobwa baba bafite ibibazo, nk'abakobwa bakaba bafite abana mu rugo babyariye mu rugo, ariko bakaza iwabo bakavuga ati twebwe turarihirira mama we kuko n'ubundi umwana wacu, ariko uyu wiyongereyemo azareba uburyo yirwanaho amushakira ubwisungane mu kwivuza. Nk'uwo mwana yarwara ugasanga abuze ukuntu yivuza kubera nta bwisungane mu kwivuza afite, yenda akanivuza bimuhenze. Kandi twabonye ko ubwisungane mu kwivuza nubwo hatangwa amafaranga make atagombye gutanga, ariko ayo mafaranga afasha abaturarwanda benshi, leta kuko inabongereraho. Ugasanga nk'umuntu atanze 3,000 anyuze muri CT scan, ugasanga ya mafaranga abaye menshi kuko ni ubwisungane n'ubundi mu kwivuza, utarwaye avuza mugenzi we. Noneho uwo mwana akabura uburyo bwo kwivuza. Ikibazo batubajije bavugaga ati mbese nka RSSB abo bana mubateganyiriza iki, cyangwa babona bajya mu byiciri gute? Abo bantu batabisobanukiwe noneho mukabasobanurira. Murakoze. Icyo kibazo ntabwo ari ubwa mbere tucyumvishe, kimaze igihe cy'abakobwa baba barabyariye iwabo, noneho ugasanga ababyeyi babo baremera kuba babibaruzaho bakanabishyura umusanzu wa mituweli, ariko ntibemere kwishyurira abuzukuru.
icya mbere ni uko ntabwo ari rusange, ntabwo bivuze ko abo bana bose ba sekuru cyangwa nyirakuru banga kubiyandikaho. Ni ibintu biboneka ahantu hamwe na hamwe ariko birahari, ariko hari aho icyo kibazo kitari, aho ba sekuru cyangwa nyirakuru badafite ikibazo cyo kuba uwo mwuzukuru yakwandikwa mu rugo rwabo, noneho n'uburyo bakoresha cyangwa babonamo umusanzu wo kwishyura mituweli n'uwo mwana bakaba bamubaramo. Ariko kubera aho hake biba, icyo gihe byatumye icyo kibazo nacyo gishakirwa igisubizo. Muzi ko itegeko rishyiraho ubwishingizi bwa mituweli ryaravuguruwe umwaka ushize mu kwezi kwa 8 2018, hasohoka itegeko rivuguruye. Muri iryo tegeko rivuguruye rero, no kuri icyo ngicyo icyateganyijwe nuko hongeye gusobanurwa ni bande bagize urugo rubarurwa mu budehe ari narwo bwishyurwa muri mituweli. Mu kubisobanura byavuze yuko ari abantu bose babana muri urwo rugo ku buryo buhoraho, hatitawe ku isano bafitanye, ariko nanone hatabariwemo abafite ibindi byiciro by'ubudehe babarirwamo hanze. Icyo bivuze ni iki? Ukongera gusobanura yuko abagize urugo ari abantu babana mu buryo buhoraho hatitawe ku isano bafitanye. Ni ukuvuga ngo abantu babana ntibisaba ko ari abantu baba barasezeranye, ntibisaba ko ari umugore n'umugabo n'abana, abantu bose babana biba byabaye urugo. Muri aho rero niyo mpamvu ntago bashobora kuvuga ngo ni ababyeyi n'abana gusa ngo barekeraho, ahubwo bo bagomba kugarukira ko umuntu wese babana muri urwo rugo, ntabyo kuvuga ngo n'umwana, ntabyo kuvuga ngo n'umwuzukuru. Aho nkeka icyo kibazo gituruka, hashobora kuba harimo abantu bafite imyumvire y'uko nibibaruza mu budehe bakabaruza n'urwo ruhinja, nibigera ku gihe cy'umurage n'urwo ruhinja ruzagira umurage kimwe n'abana bo mu rugo. Ntaho bihuriye. Niyo mpamvu tujya ngo dusobanure yuko abantu babana mu rugo babarurwa mu budehe bakanishyurwa mituweli hamwe, nta bijyanye n'amasano bafitanye. Ibijyanye n'amasano ubwo bifite ahandi hantu bibarirwa. Ntihakagire rero umubyeyi utinya kwibaruraho umwana we n'umwuzukuru, atinya wenda yuko igihe cy'umurage n'uwo ngo waziyongeramo. Ahangaha nta hantu bihurira nawe. Icyo rero itegeko ryavuguruye kugira ngo ryorohereze abo bantu, iryo tegeko n'ubundi ryo mu kwezi kwa 8 mwaka 2018 ryongeye gusobanura no korohereza urubyiruko, aho rigira riti umuntu wese urengeje imyaka 18 y'ubukure utakiba mu rugo rw'ababyeyi yemerewe kwibaruza mu rundi rugo yagiye kubamo, rwaba rugo yashinze, rwaba rugo yasanze, noneho bakamukura muri rwa rugo rwa mbere yabagamo bakamubarura mu rundi. Nko kuri bari abakozi bakora imirimo yo mu rugo, ho ikinyuranyo kirimo nuko ntabwo aba yagiye kuba muri rwa rugo rundi ku buryo buhoraho. Umukozi ashobora kuza iwawe agakora ibyumweru 2, ejo akimuka akajya kwa ministre uri mu cyiciro cya 4, ejo akagenda akajya ku mwarimu uri mu cyiciro cya 3, ejo akagenda akayakora umumotari mu cyiciro cya 2. Ni ukuvuga ngo we ntabwo aba yagiye kuba muri rwa rugo akoramo mu buryo buhoraho, ahubwo agenda ku mpamvu z'akazi, ashobora kuhatinda cyangwa akamara igihe gitoya. Niyo mpamvu rero abo ngabo akenshi bakomeza kubarurwa ngo zabo. Ariko niba ari nk'umuntu wavuye i Rubavu akazi Kigali gutwara moto, akaza kubana n'undi mumotari, ubwo rwa rugo rwabo babiri babanyemo nirwo rubarurwa rugahabwa icyiciro kwacyo. Niyo mpamvu rero ntazagira abantu bongera kugira imbogamizi zo kuvuga ngo ngewe sinkibana n'ababyeyi nditunze kandi ngeje imyaka 18, ababyeyi bemerewe kumwikuzaho, noneho we akibaruza mu rushyi. Abantu benshi bajya bavuga ati yenda nko mu giturage, kuko hari abantu benshi badutelefoni bafite imyumvire itandukanye, bakatubwira ati mfite abana 8, n'aba bana 8 banjye 2 nibo bakunda kurwara, yenda tukongeraho n'umugore, ariko ngewe sindwara. Uri kumva ko n'abantu 10 mu muryango, kavuga ati mituweli de santé nanjye ba bantu 3 hagasigara 7 badakunda kurwara, hari ikibazo. Hari umuntu atubajije icyo kibazo, aratubwira ati muzatubarize mu rwego rwa mituweli rushinzwe mituweli de santé nimba ibyo bintu bazabidukorera.
yaba twebwe abashinzwe imicungire n'ubukangurambaga kuri mituweli baba mwe nk'abanyamakuru ndetse n'abandi bose bafite imyumvire myiza kuri ibi bintu bijyanye n'ubwishingizi bw'indwara, nicyo dukwiye gufatanya kugira ngo twumvishe abantu bakibitekereza gutyo, kubera yuko dufata urugero rw'urwo rugo rw'abantu 10 bo barifuza ko 3 barwara ari bo bakwishyurirwa gusa. Nimurebe no muri buri rugo abarwara gusa ari bo baje muri mituweli, ukuvuga ngo haba habayeho ubwishingizi bw'abantu bahuje ikibazo gusa. Ntabwo ari amafaranga ashobora kuba yabavuza kubera yuko buri wese azanye make yegeranyije nayo bari umutangeho. Nkuko mwatangiye mubivuga, mituweli n'ubwisungane mu kwivuza. Ubwisungane bivuze ko hisungana ubundi abantu babiri batameze kimwe ku mpamvu zitandukanye, kuvuga ngo abatanga imisanzu itangana, niyo mpamvu mubona ko ari abishyura menshi abandi bakishyura make, n'abantu badahuje uburwayi icyo gihe. Uburwayi buri wese buramureba, ntawe uzi igihe azarwarira, ntawe uzi icyo azarwara, ariko uyu munsi urwaye ntibivuze ko ejo ari uzaba arwaye, ahubwo usanga mugenzi we wundi ari warwaye. Niyo mpamvu rero igihe cyose bisaba yuko kugira ngo ubwisungane bushoboke, babandi 3 barwaye n'abandi 7 batarwaye bose bagomba kugira n'icyarimwe. Ya mafaranga ya 7 agafasha kuvuza babandi 3. Kuko kuri musanzu w'ibihumbi 3 abaturage benshi batanga, nta hantu huriye na busa n'amafaranga ari batangwe mu kwivuza. Niyo mpamvu rero abantu bagomba gusabwa kugira ngo ku gihe cyagenwe, ni ukuvuga ngo bitari tariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 w'umwaka utangiriye, buri muntu wese agemo, yaba ufite ikibazo yaba utagifite, noneho bitume haboneka ubushobozi buhagije bwo kuvuza babandi barwaye hakoresheje amafaranga batanze nayo abatarwaye batanze. Ahubwo inama twagira nk'abo ngabo bafite umuryango mugari gutyo, nuko nubwo umwaka utangira ku tariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 bemerewe gutangira kwishyura mu bice kuva mu kwezi kwa mbere. Bafite amezi 6 amafaranga yose make yababonye bakayatanga, ku buryo bizagera mu mpera z'ukwezi kwa 6 baramaze kuzuza umusanzu wose usabwa. Ntabwo ari ngombwa yuko abo bantu 10 uko batuvuga 3,000 kuvuga ngo buri rugo rurabibonera rimwe, hari igihe byazamo imbogamizi. Ariko abonye 2, babonye 8, babonye 5 bakagenda bayatanga mu bice bitewe n'igihe baboneye amafaranga, umwaka wagiye gutangira bose barangije kwishyurirwa. Murakoze cyane ku busobanuro bwinshi muduhaye bw'ingirakamaro no ku bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima n'ibibazo bibazaga. Twagira ngo mugire nk'icyo mubwira abadukurikiye mu kiganiro ubuzima buzima. Murakoze. Mu kubona ku musozo turagira ngo tubwire abantu bakurikiye ikiganiro ubuzima buzima, mu gutangira turashimira abantu bose bitabira kwishyura mituweli kandi bakayishyura ku gihe. Abo tunabasaba ngo badufashe ku baturanyi babo, ku bavandimwe babo, ku nshuti zabo zakabaye zivuzwa muri mituweli ko zikaba zitarayitanga, kubera yuko nk'uko mubivuze uwagira ibyago byo kurwara cyangwa akagira impanuka nibwo yabona ingaruka zabyo, ko bimusaba kwishyura amafaranga menshi cyangwa ugasanga ananiwe kwivuza. Ubutumwa rero dufite mu gusoza, ubu turi ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 9, kandi itegeko uko ryavuguruwe ngo ryorohereza abaturage ryabongereye igihe bashobora kuba bakwishyura bagahita batangira kwivuza badategereje. Ubu ni ukuvuga ngo kuva uyu munsi kugera ku itariki ya 30 dusigaje igihe kitageze no ku byumweru 2, uwakwishyura wese yahita agira uburenganzira bwo kwivuza ahereye ako kanya. Ariko uzishyura kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 azajya ategereza iminsi 30 mbere y'uko ubwishingizi bwe bugira agaciro. Turashishikariza abaturage batarabikora yuko muri ibyumweru 2 rwose baba bigiriye neza, babashije guhita bishyura, naho uzishyura nyuma y'icyo gihe murabyumva yuko hagati aho narwara muri uko kwezi azirengera ikiguzi cy'ibikorwa by'ubuvuzi byose yakorewe abyishyurire 100%, kandi nibwo bigoye kuruta uko yaba yishyuye umusanzu hakiri kare noneho yarwara akaba ari tumuvuza. Murakoze.
dusoza ikiganiro cyacu ubuzima buzima cy'uyu munsi, reka dushimire umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'ubwisungane mu kwivuza bwa Mutuelle de Santé muri RSSB, aho yagiranye ikiganiro kirambuye na Imanishimwe René Sadiki atubwira ku bijyanye na Mutuelle de Santé by'umwihariko. Ndizera yuko rero mwakurikiye, mwasobanukiwe ndetse mwananyuzwe. Turabashimira ko mwagikurikiye, naho ubutaha.